aya marushanwa yatangiye ku rwego rw'akarere bahitamo abanyempano batandukanye barakomeza bagera ku rwego rw'igihugu abanyabugeni n'abanyempano 147 bitabiriye aya marushanwa bakaba bari bamaze igihe kingana n'icyumweru mu mwiherero bahurizwaga mu matsinda bagahabwa amasomo atandukanye harimo nayo kubyaza umusaruro impano zabo ndetse bakanakora imishinga itandukanye izabafasha kwiteza imbere binyuze mu mpano zabo kwashyize hamwe tekereza umushinga tubita Himba Empire uzaba ukubiyemo audio mixing and the videos bizajya bifasha abahanzi baba ari abakizamuka cyangwa se abasanzwe bari muri industry ya music umushinga wacu duteganya ko tutakorera aha I Kigali gusa cyangwa ngo ube uri roko ahubwo abo bana bafite impano nitumara kubahugura tukagira ibihangano byinshi twavuze ko tuzaba dufite online market aho tuzaba tubigurisha ibihangano byacu ku rwego mpuzamahanga turateganya ko twabazamurira ubushobozi haba abafite ubumuga butandukanye tukabenkuraja tukabigisha uburyo bazamura impano zabo bakagera ku rwego rwo hejuru Umuyobozi w'Imbuto Foundation Sandrine Umutoni yagaragaje ko kuva marushanwa ya Art Rwanda Ubuhanzi yatangira muri 2020 yatanze umusaruro mwiza We have seen firsthand your resolve We have seen the different successful businesses. Twabonye ibisubizo mu mishinga yanyu kuva muri 2020 yabashije kwinjiza miliyoni zigera muri 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Ndizera ko ibi bikwiye gushimwa. Mu bikoresho bike mwakuyemo imishinga myiza ibateza imbere. Byerekana ko no mu myaka iri imbere muzaba muri bamwe mu bahugura abandi muri gahunda zitandukanye. Minisitiri w'urubyiruko n'umucuruzi Mary Mbabazi yabwiye abasoje irushanwa ko impano y'ubuhanzi bafite uyu munsi ikwiye kubabera ikiraro cy'ibyiza bityo bakiteza imbere mwabonye umunezero bafite ariko uko mwanezerewe mukishima mumenye yuko ariko tubahanze amaso natwe tuzanezezwa cyane no kubona imishinga yanyu itera imbere umunsi ku wundi waguka ugera kure cyane urengana imbibi z'u Rwanda kuko nabyo birashoboka imishinga itatu niyo yabaye myiza kurusha iyindi muri yo harimo witwa Under Studio wo mu cyiciro cya filime no gufata amafoto ubundi ukaba witwa Himba Empire wo mu cyiciro cy'indirimbo n'imbyino ndetse na Growth Art Foundation wo mu cyiciro cy'ubugeni iyi yose yahawe igihembo cya miliyoni 10 ni ukuvuga miliyoni 30 ku mishinga uko ari itatu y'amafaranga y'u Rwanda naho umunyabugeni cyangwa umuhanzi watsinze ku giti cye ahabwa miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda uwitonze Providence Shadia I Kigali